Leo Day iri mu Rwanda kabisa. Samu yararyohewe. Yararyohewe gera naho ikoma amashatara yayivunye inzoga itengewe byose ariko kiza cyayo yakoze. Ariko nayo yarashitwara yitwara neza mu biro ritateguye. Ariko nyine ikiza cyatejeje abantu none ndasi. Gureyo sport kora kidaheruka igikombe ngo yitegure igikombe ngo cyaracyitwara. Nacyo baracyitwara. Tegure igikombe baranakicyana. Girongera kandi gacya kawaye murakazi rondazi gari mu gusetsa abanyakigali. Ngureyo sport yabonye witwa runa ngo atakwigenza urumva ngo kwereza umusaza umushakira akagobyi bamuheka akabanza bamutereye mu ntebe mu birere urumva ngo ni ingobyi y'umusaza soza umunywanyi mu baraka wa kaso kabisa abanyijya kigali basesenguye akaso ati haruna rwose byabaye ngombwa kumusindikiza ngo noneho ngo barareba ngo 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 kwikorera ngo ikintu kitwa burasare yabare uri kapiteni wabagutuka bakubwira ati kipe yacu waravuga ati nta kintu cyashobora cya gikapiteni cya toro abare yobose bavuga ati kira kirobo mugire burasare genetse niko dushaka ariko iyo reyo nayo ngo byataka nibya nta kigenda ngo pupupupu naba muri segiteri nabo bazakarahize nabo ni ngo bakigenda nabo barakina nabo nabo barakina bayigi none se kuba bayigi babayigiye babayigiye igihe ni iki nyine ni babayigiye ubwo rero Fote na Shavi mutwijize muri bafatirana igihe nawe ureberaga kurekara ariko jye nabanza kubanyuza mu twagiye dutrending Kigali hari na mwene data hano wari wafashe amashuka ayavana mu burira yazana ku kibuga w'umufana se ya w'umuwemusi yateruye amashuka yo mu rugo turabiheraho ariko nawe nabonye abantu basesengura bavuga bati ko tukubonye ko tatubonye ariko nabonye abariyo nabo bamugenderera bakajya bamupfunyika mu ifuru kanya agomba kugira aho dutwara rwose kasarade kandi uza niko rya agiye uyu munsi kambona ko kafe bayo bashyiraga muri amashuka yashuka uyohereza mukecuru akagera kwisazira ko ariyo kujya guhereka yafashe ikigofero akaba ajya bashyiramo amafaranga uzi washyiraga muri ya ngofero muri wa musatsi we naravuze se bari kugutwerera ugiye kurongora bose bari bazi ko ari ubukwe bwe ubukwe buza n'amashuka ariya mafaranga baguhaye reka tubanze tunyuzemo ariya mafaranga baguhaye aravamo inkwano abatoto mwese muri iki gihe umuntu afite igifurumbano mutera bashake keretse wenda niba ari izasenyise ntabwo nta biceri bikibona isegisi wumva abantu bapfa ibihumbi icumi baguha isegisi ntangaye runda kandi bariyemo ibihumbi cumi na bitanu wowe inkwano irabonetse inkwano yabonetse tuzajya gusaba umusaza nawe umusaza yabonetse ni Leoni Dasi nawe turasaba ku wa gatandatu uri tayari reka uzanamo igice tuze kurangura fimbo jini Leoni Dasi rero twinjire abareyo se baguha agafaranga batatsinze bayaguhaye mbere se kosperi yari yatsinze umukino bari yatsinzwe kandi barabigenzi twinjire mu mukino rero witwa Kadime Ndiaye niwe wari uhari reka duhere gato mbere y'umukino ariko Faustin utuntu mbere y'umukino se twingenzi aperetse twigeze tubigarukaho mu ncamake ibyo ngira ngo icyabaye ntabwo tubitindaho ibyabaye ubwo ntitujya ntabwo twe turebwa n'iby'abahanzi ibyo abantu baranabikurikiye ku mateleviziyo n'abagezeyo azamuye imurika abakinnyi bayo iraberekana hano n'ubuyobozi bwayo bunaha umwambaro bavuga bati ni impano tubahaye bageneye umukuru w'igihugu bayishyikiriza Rayon Sport ati ni ikimenyetso cy'uko u Rwanda na Tanzania bimeze neza batanga iyo jezi yanditseho nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame hanyuma Rayon Sport nayo igira umwanya wo kwerekana abakinnyi ibyo nabyo abantu barabikurikiye avuga ijambo cyane hari na ambasaderi wa Tanzania hano mu Rwanda so hanyuma si ibyo se mu ncamake ni ibyo ahanini umuntu yavuga ibirori byo Rayon Sport amafaranga yarayabonye abareyo bari bishimye tubwire gahunda yagendeye ku gihe se yari ku gihe
kuko byari muri protocole ya zamu bica no kuri televiziyo ariko amatarase amatarase tuyareke iriya podium iriya podium imeze nk'ikimansoro tuyireke yisesengure nyine no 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 imeze nk'ikiki niko ariko podium ikimansoro amatara bimeze ariko wa mutangazaje utu turimo natwo nyine tugomba kugira twakosura utu turimo rega birangira tugutaye muri fili wakora ubuku kwisesengura ntago kwisesengura ngo ari gihe ujyo tangaze icyo temeye mutangaza icyo temeye kuko ubwo jewe ni wowe wowe wari ne mu kazi nago byitagaho mwanje amatara sinabura kuvuga ko n'imwe amatara macije gutangira arazima kibombo cyatubwira ngo uri umugunderezi ari gihe no kugihugu urumva ikipe y'igihugu rimwe uzabanza kuyima amatara ariko kibombo muramure iki ni igikorwa cy'igihugu ikipe ya agente nationale oya onda sudabizura mu cyiciro cy'igihugu babanza kuyima bari bamaya ayo mazutu bari batoreye muri ama mazutu bari bayimuhaye abanza kugundira akabanza gakunze kwatuma mazutu tundi kugira ngo muri kwasagura reka gusagura abarwaye mazutu igaragara kibombo no gusagura nabo ari kwagutsa kwa mazutu kibombo reka reka ni kwa kunda gafanta kaba kagiye gushiramo kanzu gakono sawa yarazi kamasare ngo wirone ndase kuntu byagenze kibombo noneho kugira ngo tubwire namwiyanize bwa nyuma ido bijemo kibombo bacana amatara yanuza ya cash power sibyo match nago yarege sibyo ari amatara ari kunaba yakubonaho hari mikezeze ariko ntaga yatera amatara ngo yazamure kubera ki kubera tension wabayoherejemo sibyo umuriro muri waboreza amawate babohereje ariya ntaga ashobora kuba yakwatera amatara uburyo yagenda ukibuga sibyo kibombo yatangiye abantu bose babona amatara ameze nk'aka ariko urumuri rwa rutiye kwa rwa rumatara ya rege ari umuriro wa rege ntabwo akoresheje generate ati kugira ngo yereke abareyo kugira amatara yanyu arimo arakora abare batangiye gusakuza niko kwirukanya kuri generate abashize akanze iyiki ikoresha moteri ya mazutu abayicana bitabanza kuzima sibyo ko ubanza kwamanura fizibure yagombaga kuzamura iki yagombaga kuzamura rege akajya wa mazutu sibyo bibanza birazima bisubira hasi amatara ya zero agenda yose yicaginga paka umuriro urumuri ruhagije rugezeho sibyo yego ariko ibyo biterwa n'iki ni ukugira ngo asagure ka mazutu sibyo ya kibombo na aya rero wayarya ntaguhagamira ya wayarya rwose ntiyareba kumisha umutwe se yaza kumisha kuri uriya muri yose umusifuzi navuye turi umuri n'utoyi bari gukomeza ikarangira bakabyitwaza ngo ya myenda bajya batubesha ubusanzwe batubeshaga ngo ni amatara kandi ni ukubera umuriro wa rege mba mwakoresheje mushaka kunyenyeza amazutu urumva mazutu Rayon Sports yaraza amasaha ku maci saa kumi n'ebyiri ntago nabo babizi ko saa kumi n'imwe hari igihe haza igihugu ariko nabyo ibyo uvuga byose mutangazage n'ubundi rwabo rwa jenereta rwabo rw'ikintu ruri hasi urumuri nyine ruracyari hasi ntabwo rwowe niyo mpamvu bakamarade bari baranditse bayihagaze amatara bayongeremo ko ari amatara yagiye emerika manzi hariya niwe wari koordinateri na komiseri ibintu nk'ibyo ariko yaravuze ati rwose raporo nta mati izabera aha nijoro nibyo tugiye gukoraho nawe nibyo nyine reba aya mashusho hano hari gifite rege hano hari gifite rege harya bitarazamuka n'ahandi samu bagiye bakishyushya bagasubira muri esipomu hano byari bikiriye hano bari bakirwana n'uko moteri yongera ikabanza igafata ritimu oya aya matara ba oya ni ubusambo ubona bwa se kibombo nawe rero nabyo gikandwamo kibombo ibyo bintu ukunda kubikora iyi ni mace mpuzamahanga yari yahuje ikipe yo hanze hari igisebo cyongeye kugaragara ku Rwanda ababikoze ihuye ko bafunzwe wowe kubikora buri gihe bikaba tukajya twitwaza ngo ntibyagenze gutya na gutya ko igihe batakubaza ko batarakwigirira ngo bakubaze ibi ni ishuri uzi kuri azamu ariko umwanya minota amaze umupira wari ugiye gutangira saa kumi n'ebyiri igihe n'igice yego warengejeho hafi kenze minite ko nta nimero ya kibombo mfite ngo mpite muhamagarara mpa tuzamuhamagara ngo nawe uzamuhamagara zisobanura ibindi ntarengwa umunsi atisobanura muhamagara ejo nibyo ahoraho ko bidahoraho bihoraho babwira ati uhamagare uhakane uvuge ati asobanura ngo ukize oya nahakane niba uvuge ati mu mpira ntabwo wemerewe kuba nijoro kuri stade ajya ababwira ati mwayitanze mujye mwemera ingaruka zidakora oya cyangwa reka nitwe two gukunoza twuvuga nyine niba ushaka kujya gusaba niba baguhaye amafaranga agaragara usanga ikipe y'icyuma aya vidura ipikipiki yari yagutwara esanse yashizemo ukuntu bikugendekera arahengekera aterero umumoto ati hagarika agarara ducurike kandi muri mu gacu urengeho iyo siyo byatuzanye iyo siyo byatuzanye tujye ku birori ibirori byari biteguye neza bya Rayon Sports haba kuri sawundi rwose bari bagerageje rwose wabonaga itandukanye n'iy'ubushize byari byiza aho ngabafana aho bari bicaye rwose babaga bose inyuma bavuga ati yobarayo bose bakavuga ati wa niba bari ko bavuga simbizi yavuga ati hu bose bakavuga ngo uregura yijyamo
protokole y'ukuntu baza kuza babangusa bari bafite akajagari gakomeye cyane bagitangira eh aba bonsa kakabije cyane cyangwa abafotografi na bose bashiniganaga na babangusa bose byari kavuyo babangusa mbanze mugende mushakirwa amahugurwa tujye kujya muri stade y'icyubahiro muzongera kubyana na muhinika abantu kuri sibyo ariko nanone aho gushakira ibyo kuko ari umuntu wambwiye ngo yagezeyo saa 7 ngo inzarira mutotagira we oya oya umva kumutotagira si ukundi kuhi ko ni umuntu mukuru yaravuga se biriya bintu koko bari gutanga ko ari kure ndagerayo ngende nkikikiraye ngaruke mu mwanya wanjye oya yistadere kana yiragoye pere ariko nta kuntu babyinstara se ahantu hatandukanye kwa kuri mutangaza agiye avuga kwa gatatu umva ngo bwize ukuri Esperanza yakoze akazi pe nyina yaragakoze hose bageze yo Karveri ni yicaraga ba Kevin arababonye banyuranwamo umva ngiye uko ngo ngutarebye na mashi mutangaza agiye yavuga gati nuko twavugaga wenda kwa se burengo hakaba hari nibajya ahantu hamwe hari stand eh hari stand nyuma yo kwa se burya kuburya buri wese hafi ya hamwe muri espace ye muri espace ye muri espace ye sinzi wenda aho byaturuka niba ari mu buyobozi bwa stade cyangwa niba ari mu buyobozi bwa ki ni chip yateguye hafi yo ya kuko hari ndi asigira kibeza kuri ya nayo mpamvu tucisha mitorosho bivuga cyangwa abantu bagende babikosora ngo batumva nabo nayo mpamvu tugenda ku bindi byose byagiye biba mu byihuta time ubona ko bageze icyo cyareho ni dasa avuze kikorweho none ikintu gikorwa urumva umuntu wiriwe muri stade kuva saa 6 saa 7 ukagera izo saha hari ahantu utabasha ku accessing icyo kurya no kubona umugabo w'umuyobozi wiyubashye ajya gutonda umurongo ku birayi nabyo ni kimwe nabyo biragoye urumva biragoye urumva koye gushyira utuntu yavuye wenda mu cyicaro yari yicayemo kandi aho kujya kubitondera ni kure yaba byiza buri hantu nibuze buri side bagiye bashyiramo aho hantu umuntu akoroherezwa kubona icyo kurya kandi gashyana no mutamenye ku bigendanye n'imirire muri la stade noneho byakavuyo gateye n'ubwo urumva Esperanza niyo yari ifite isoko ryo kuzana ibyo kurya ku kibuga siko hari abandi bavandimwe se bari bafite stand y'ibyo kunywa baje kuzana icyo bita izi nyama zo ku biti zitanahiye ari inyuma zitanemeye kwinjizwa muri stade bazinjizamo bakubise mu bintu bya aluminium noneho ikibazo bitanahiye byitirirwa Esperanza ibyo birabizanye se cyane ngo nabateka hari hane hahora abamamyi abamamyi hari uruganda rwa matera nirwo rwabati ibyo bintu baba hasi matera nyaboneka nabamamyi mubamagana ati reba icyapa reba icyapa ubwo rero nanjye nigeze kwiba mu rusengero hanze kugira ngo ibyo rebe cyo ngo ibyo nawe hanyuma mutangaza ngo urabuka uti kijyanye n'amasaha rero amasaha bigaragara ko yagerageje kubahirizwa ko urebye n'ahandi muri byo Tanzania twagiye turebana muri rwose kuvuga ngo amasaha n'aya nabyagiye bigenda bihindagurika naha ntabwo wabarenganya cyane ariko timing podium usuragira uti podium rero ntabwo ijyanye n'urwego rw'ibi birori podium rwose nk'abantu umwe wagira ngo ni ikimansoro podium idafite ikintu kitatse inyuma cyerekana ibirango byabo baterankunga bombi ko Chop Life yabashyizemo n'amafaranga urumva podium ushaka gucisha munsi ukabona ibyuma bahisheyo n'amazi yo kunywa itadekoye neza iyo podium rwose abantu bayicishijemo ijisho baravuga ati podium mwaheraga abakinnyi bakamazamuka berekana jezi bereka abafana ni podium iciriritse rwose ku rwego rwo hasi ubwo bantu bareyo mubanze muze kureba amafoto musubire mureba kano ka podium murabona ko rwose wakabonye ye cyane wakabonye nta kigenda rwose reba uburyo gasa hano kari gato kwindi kari gato goza ako kantu mugakosore ibindi ndabona muzagenda mwutuzanira udushya tugiye dutandukanye wenda duke uko Leo de igenda izamukorona ko ari ikigenda gihinduka kugira ngo ikintu kigire ireme nuko harimo udushya tugenda tukizamo ikindi nakunze ikindi rega binakorwa n'amafaranga nakunze icyo bita abafana ba Rayon Sport ku myinjire baje kare bituma boroheza polisi kuko umubare wari mwinshi n'abashobora kuba barya muri iyi stade bashobora kuba bari bareze ariko uburyo polisi yagize umutekano wo kutavuganisha abantu bati mujye ku murongo bakinjira kare iyo saa ya match yagiye kugera rero ndasi nta muntu n'umwe ushobora kunigana kundi ku muryango rwana gutangije iyo myinjirire yagenze neza kudushapo ku bafana ba Rayon Sport kuje kudushapo ku bapolisi n'abo ngabo bashinzwe umutekano bari babafashije n'abasekirite ba Rayon Sport byari bimeze neza ibindi ni stade nine irayitereye imiterere yabo mbi sinabarenganya ubwo niba ujya ku yindi stade muzagira ubutaha nibura ku mahoro bizaba bire tujye ku kibuga rero twagiye
tujye mu mukino mukino kabisa urumva gukubivuze batangiye utinzeho gake Shafi dukubita 11 buta waruri wari batangiye kuri Kadem Ndiaye Kadem Ndiaye yari hari mwizamo umurenga futina kuri kabiri bugingo akim kuri gatatu Omar Nyingi ari mu mutima defense baradukosoye muri Esperanza twe bafite stand afenye zantu bonu wese ashaka gufata icyo kunywa n'icyo kurya enye stand zo zari zari aha aha Omar Nyingi na Emma Brand bo bakinaga mu Lax Centrale umurenga fitina akaza bugingo akimu hakaza hagati mu kibuga majyari wa ndetse na safe niyo bari babanje munera bwiye ko rishara ataza gukina ibyo turaza kuba none tubonwe turabinyo mu cyangwa tuzabinyoromejo urumva hakaza ku ruhande rumwe rwariho witwa Haj ndetse ku rundi ruhande hakabaho Haruna Niyonzima akaza nyuma mwataka Kevin Muhire ndetse na Charles Bale nabo ngabo 11 bikipe ya Lyon Sport bari babanje kubasha kubanzamo ubwo aho naho rero tutararengaho kwa twavuze titi aba bakinnyi ariko Robertinho we yabivuze karavuga ataba bakinnyi nta kintu kiri yabivuze kare na Pele na Nathaneli Nathaneli none we nta nubwo arahari ariko Nathaneli burya nawe yumvise utuntu niba ari amakritike aravuga ngo amafaranga mu yango burya Rayon Sport ntirayamuhatse mu banze mu yango eravuga ati ibyihorere igendere yari nta ngezi bakerekanye yacyo ese ko cyo kiba kizeye kuki kitabanze ngo kize gikine bigere kuri azam twemere yango bibaho ya bigere kuri azam azam na yicemo Mohamed Mustafa yari ari Musajo Makwenda Musajo Makwenda yari arimo akaza cheke CDB yari mu kibuga akaza Yusoni Fuentes yari mu kibuga Yannick Bangala yari mu kibuga Dolphe Mutasigwa yari mu kibuga Kanza Frank KTS yari mu kibuga James Akaminko yari mu kibuga Johnny Blanco yari mu kibuga akaza Fei Toto ndetse na Gabriel Sila Gibril Sila Akaminko abantu baravuga bati Lyon Sport yari itoraguye mu kinyo kinye neza so mu kino rero uratangira Lyon Sport natangira yataka Ri ibyo by'abafana yari ifite iri mu buryo hari minota 5 ya mbere rwose uburyo Muhire Kevin yabonye ikipe yari iri mu rugo mupira uca ku ruhande ikipe ikana pressinga rwose no muri iyo minota 10 ya mbere ibonamo koroneri rya n'abafana bari hejuru ariko azamu nayo nk'ibyo rero ni Dasi yavuze igakina nk'ikipe nkuru position umuko babaga bahagaze mu kibuga umupira barawuhererekanyaga yewe nizo dangerous attack bakazikora buryo bwa mbere numva babonye nubwa Fei Toto yateye umupira uca ku ruhande Kadim Ndiaye arwana nawo ushyira muri kona utwaye mu minota karekare kabisa azamu nayo yerekanaga ibimenyetso by'uko ari ikipe ihari ubwo ikindi hakaba ba safe wakoze akazi ko kumarika cyane gutuma Fei Toto adakina nabonaga ariyo misi y'umutoza Robertinho yamuhaye nk'umuntu uzwi Fei Toto mubwira ati nutuma akina sangaga kenshi amuriho Lyon Sport ikubaka ibyo ngibyo ikabikora ariko nayo cya gikorwa cya nyuma yaba Haji yaba Haruna na Kevere kaba ribo bo ngabo mvuga bona ko Lyon Sport yaburaga umukinnyi wavuga ngo uyaratwara umupira awugeze ara muri box naho igitego cyava ni wabonaga uretse twabivuze aha nkuko Foster bivuga twabitangiriye kuri match watubwira ngo icyo Lyon Sport irakina kuko agatira kina ariko icyitwa kugeza umupira imbere bigereyo bite twabitangiye kuri match amikare hano ya Muhazi tubivuga ati ikipe hagati kuko irakina nyine kwabibona ariko se umupira ugera kubataka umupira ugera niyo nindi ugezayo cyangwa se bafite uwo mwataka uza gukora appel nziza ariko nayo appel nziza ukabona bari turunaho cyane Lyon Sport ni ikipe nziza ikina muri iyo mediane ariko byiturunaho ku buryo ageza aho ibona ikipe ibona irayiga ibona ko Lyon Sport niyo guhana ahantu pasi itagira bikarangirira imbere ikipe itangiye gufungura kano nayo iravuga ati reka tubushake uburyo dutaraverisa umupira wa mbere babonye ni umupira wa Fei Toto yasigaranye nande na Kadim ariko ubwo hari imbere twose sa mu mwana wa mama n'uguru mu mwanyi ari kufura bimye rwose yari nyayo bari barimbuye umuntu urumva arangije Fei Toto asigana na Kadim Kadim none ubwa mbere nabona afashe angle film ubona imipira ya muri angle film Kadim ya Evan bari iki barembye nabihita ariko abasigaranye nawe umupira upangura neza yego ubu ni uburyo bw'imitwe bagiye babona ino chipe ukabona nta nyine Kadima ameze neza mu kibuga ukabona uyu mudefense nubwo Mabure yari tayari ariko Mabure nyine ni wa muntu ukunda kujya kuryoherwa naho Barili
itangiye kubona ko Rayon Sports niyo gukina hagati itangiye kwiga umukino itangiye gutanga espace urumva rero kukanabona Rayon Sports rero arona nyanze makona abonye ari umukinyi waba mwiza mu kujya simbura nyene ntago yakiriye kibagana ariko sari umuntu ukuza ubanza amabona ngako aje kureba yamaze kwiga mu abonaga ko hari nk'umwanya Rayon Sports irasa n'ikintu ifite abakinyi bake ntago aruna umufata kuri match za Vitesse zihuta na mukinyi ukuza ubanza mu kibuga aruna no kuza areba runa kuri murakira nabi kwe ndakwigisha ndabamagara aruna kazaje kuvuga ngo nje kuba kwatinyura ikipe itinye mu kipe mwayitinye ndaje nko nibingi abakinyi babanze mu kibuga na abakinyi bahagize adversaire ntago ari abakinyi bo kuza Ramuka chip the adversaire ataje yito bya adversaire afite umwuka rutangira rutanga espace kuri adversaire akubona arakwic sibyo yego ni nyibyo safe yakina safe wabonye ko iminota ya 45 yagiye gushirangira ubona kuko safe yakoze ibye ariko yashize kwari iki gushaka kwirwa nk'inyuma ya fe to 5 hose gushaka kubona ko kabuze pressing oya niyo ngwa freeze up nyine kazi kuko nayo koze kamuvunye cyane bya binakubwiraga safe yarabonaga gasanga Kevin najya gukora pressing nziza sibyo sefa kajya kumufasha yagasanga n'uzuriya nubwo azikugagara zone ze n'umukinyi mwiza witwa Majariwa ariko n'umukinyi wizera uzwa Feitoto ntago yamenya kumuragira sefa kamenya ngo niba tubuze hanwa pressing twiruka nkamenye ko Feitoto mugezeho sefa icyo kibuga yagikoze milometero byinshi ku buryo mitagiye kurangira yashize ubona ko batangiye kumwagiriza cyane hashobora kuba n'ikarita y'umuhondo yego Sama tanje kumwihanizwe bibona. Urumva? Aha. Gice cyakabiri. Cyakabiri kirarange. Ice cyakabiri equipe twatuzi ko nayo giye guhita ikora remplacement zihuta ariko Rayon Sports yakoze remplacement. Yahise ivanamo umuntu witwa Save. Wabonaga gukoresha igihake cyose wakimuhaye. Abazanyemo Rukundo Abdurrahman. Abavanyemo nde umuntu witwa Haruna Niyonzima. Azanamo Kizigenza Elanga Junior. Wakinye neza. Wakinye neza rwose akimo. Abasimbura hari ibisubizo batanze. Narukundo nako akinye nabo ubona ko nyine bya bindi bavugaga Haruna n'umukinyi wo kubayaza akayobora abandi bamaze yamaze kubona adversaire ko akina yize umukino. Sibyo? Yaba super sub. Eh. Ari ubwo abantu nabo kibaza katavanyemo. Icyo cyumu finish ara kantu twatarutse. Eh. Igitego cyo Charles Barre yarasari wenyine bakaga bati ikipe nirye ku isoko ishaka umwaka. Charles Barre we nibisanzwe. Ariko byo nibisanzwe. Charles Barre wabitindaho. Icumi yagatsindamo kimwe ibyo ni ibintu byo n'umwaka akaba nawe nese nuwabo nyine bazamwakira gutyo. Abantu bakavuga bati haji rero Robertinho. Ariko aramukunda ngo akoresha. Yase kigatanga iki? Nese unde bashyireho ariko nawe nabo kinyafitiye kuri iyo karindwi oya Fisto se oya yari kubivanga baharuna bamaze nibyo nakubwira ngo Haruna yabaze umwanya munini Fisto urona ya defender eh urona ya defender Fisto akoresha imbaraga arakora ariko akajya hagati nawe rega niko akujya kuzura media ariko nazanye paple uzanyemo n'umuwinga nyine yazanye paple asubiza Kevin umwanya we neza urumva nyine munani kandi wabonye ko Kevin amaze kugera umwanya ari wa munani 10 Kevin yahise abicemura oya Kevin yakinaga hose nyine ariko nyine yahise aba angaga support yose nyine yahise aba free roll atangiye gufasha abantu hose ariko ku 10 yagendaga nawe warabibonye ko byabereye yagongaraga nawe David Ness bya Jim wavugaga atari byo yarageze hano ariko nawe nibyerekana yuko yahagaraho bya kigabo bya Kevin nyine byo mu equipe ni yanjye ni ku mutima sibyo byakugaragara yageza ukabibona na gapira ya gashoto kaboneka agenda nta mpira nase mu cyo cyambere
wabonaga yiza tumura ejuri za so Rayon Sports rero ikora ibyo uvuga umupira yarawuhererekanyaga kuko kavya cyariwa mediana ya stabilité ukabona we na Kaminko barahanganya ariko ameze neza nta threat na Rayon Sports yatakoga cyane ariko muri mu nyuma azamu icyo yakoraga umipira yabonaga yabyazaga umusaruro yageraga imbere y'izamu iyo yakoraga amapitushe nkeya zibyara umusaruro bakinaga imipira miremire kandi yihuta bize yabawinga babo baza guhererekanya rero n'ubundi batsinda igitego utari icyo ariko cya mbere hari ikindi dodose ntuza witino nati yabibye oya nicyo mereyeho batsinda igitego ariko nabonye offside yari irimo yari irimo nonati yari yayibonye harimo mukinyi ari muri offside nonati aramanika baracyanga azamu niyacika intege muri iyo minota n'ubundi mutangaza gikomeza guhererekanya Rayon Sports nayo ikagire mu buryo ariko kumenyekana n'abasimbura nibwaje mu kuri yaza uretse umushupiri umusore yateye witwa Elenga Elenga no muhanga pe no shoti rya kure munyezama kuzaho urumva ariko aho wabonaga Rayon Sports uburyo yabone magani bwa muri ko guhita bateraga munyezama ukabona biramworoheye ukabona ni koroneri bari bagiye yabateye cyangwa santire umburenga arekuye ugasanga nyine umunyezamu guye maboko ye cyangwa se banagaruye baguriye muri box defense nayo yabaga yagaze neza amakosa make ya defense y'ikipe urumva kuko nayibonye ko mutoranya n'igeze ayisimbuze cyandi cyane muri axe yigeza nabo bakuraho rayo irakomeza baza kujya gutera koroneri bemera ni shafisi yo koroneri bateye bagenda bayihanahana cyane koroneri razijya muri box bari yomera nk'abarangaye rwose kumari ku muntu umuntu agacenga biri n'umupira w'umenuka iyo ni imipira ya Kadimu dia yakaba yafata muri box Kadimu nawe ni ikibazo ikibazo imipira iva mu mpande bigenda bite kandi ni muremure kuko nk'icyo gitego mutanga zaje banone asubaze kubireba neza deface yaba uyu yingi yaba n'uyu mufandimwe Emabre bikanze ko cyangwa se banatekereje ko umuzamu ari agapira kare soft ari busoke akagafata na pressure umutaramu yigumira mu murongo bamemina mu bahita baninga niba ngo Kadimu ubundi umunyezamu bahagaze muri ya box ubavuye mu izamu hagaze hagati ya cyane ariko mu murongo hafi ya penalty iriya nerere ya mbere uburwano kwangu ndasohoka mvuga ngo timing naha niba rwani poto bawohereje ku ipoto ya mbere ndirukanga njya gukora nk'urenze niba cyangwa kuri poto uminuka ipoto yanjye inyuma ko waminukaga inyuma ye ntabwo wakora na hari abazamara icyo bita meyo posi kuko ni ibitego bamutsinda burya na match za peri barabimutsinze hari sefu ya bakora ya meyo posi ariko gutera umupira munini uremereye ukakurishamo akaboko donc niba ukoresha indyo ugakurishamo nk'imoso yagiye yenda kubiraga nyine mutoza wa munyezamu wa peri atakoze la parade niba ngo bamuteye mu kuboko kw'imoso yagomba guparadishisha akaboko indyo cyane ugakora meyo posi bari hitwa gace ni gato cyane kuko iyo wakoresheje akaboko kaho bari tari kujya uba muremure unaba muremure cyane ariko icyo tukirenge twigire kuri kintu mutanga zacyo ikipe ya Rayon Sports uyu muntu bita Kadimu byayo muzamu ko amaze gukora aya makosa inshuro nyinshi ni ikintu abantu bose bamuzi bavuga bati nawe wabikomojeho uti imipira muri Angle Firmin ni gol habura iki ko bafite umuzamu baguze umenyere shampiyona nawe bagerageza amahirwe bamuha umwanya mu Rwanda amaze iminsi afata ariko urumva nta munyezamu utoza yaje abaza umunyezamu wa mbere ninde we ya munyezamu utoza ntiyaje rondasa arabaza ninde wari usanga ufata bafata nyine usanga ufata ntabwo bajya kuvuga umunyezamu yandika ni ikintu gikomeye urumva kuba baramushyizemo ku mukino nk'uyu nguyu n'ubundi bisa nkaho rero bari kugenda uya ni nawe wa mbere ga ariwe wa mbere baguze patience baza kuba bagura umunyezamu wa mbere haba bagura patience w'umagaju sibyo bari gushaka umunyezamu uvuye ahandi ukomeye niba ari umushampiyona w'u Rwanda rero usanzwe nyine ubwo rero Rayon yaje gutsindwa icyo gitego reba nawe uburyo bakidepojemo ni umupira abahungu bagumye barahanahana aho ngaho bakabarinze baransa abandi bajya kumanika ngo ntoruje kandi umukinnyi yamazamutse neza bavuye mu kiziga hagati cyane urumva abateretsemo igitego Rayon yahanahana pasi yagera imbere ukabona igipira yagitumuye nkaho yakitonje akareba umunyezamu cyangwa akareba ubonaga ko tushe barahanahana pe pozisiyo ya baro ariko pozisiyo itagira ikintu ibyara na kimwe itagira cyane ni pozisiyo barayifite icyerekezo ariko icyitwa go finishingi ni fagiteri nyinshi kuko rero ni dasi twavuga ngo iki ngo batsinze amagana batsinze Rwamagana bagiye kukibona ryari nabyo cyabonetse bigeze ryari ariko se noneho nukina n'ikipe nkuru izaguha umwanya nukina noneho n'ikipe usaba gusimbuza abakinnyi batanu ubu byarangira Rayon Sports nayo ariko izanyemo nyuma yo gutsindwa igitego yahise azanamo Bagayogo Adama araza asimbura Charles Barry twibaza se iyo umutoza none niragiye kuhatakisha abakubiseyo haje
wagi wari wagaragaraga no mukira no muri atara urimo noneho pire gumwari ubujanye kuri attack arundi washobokaga yari gumasamo Charles Barre wenda kaza kuzana rutahizamu nyuma ariko bagaye bagajya kuri ubwo ruhande nyi nibuze Sadama bagaye ko ibyo yakoze bari bamutse ibyo biri abikina direct bya bindi we ahigiye ahigaho yabona hose umwanya yatera mwizamu sibyo n'umukino se cyabonetse kintu umukino cyo tujya tubabwira ati so guhita we expose cyane aka kanya ariko uzaba mwiza ariko uzaba mwiza match ngizi umwe mu minota 15:20 ntagari bibi yego urumva ubwo rero ibindi hari ikindi cyaranze ari nakiyo kirukankanye umuntu muri iyo minota 44 turi kureba gishyira bari imbere kirayipasa cya Adama Bagayo ugare kuri shoti umuzamu tumuzamu mwiza cyane azamu kora makosa kuramo kabisa yego muri macyo kabona cya Adama cyo kizakina nubwo azakina n'uyu irenga ko nimubakinyi bacye abantu baba bavuga abandi bo Omar Nyinyi ariko bataka nta kintu kiri mu nta Lyon Sport nta mwata oyo winjiyemo munya yinjiyemo ku mwata Senegal ariko mugire mutangaza ariko nawe reka kuvukabiriza rutayizamu arakundiye geste imwe ikwereka oya rutayizamu ni mwiza none se wowe navuye muri Chili muri Czech oya nati nati mwese rutayizamu ari mu niba mu mwanya rutayizamu cyafite mucyo wiyibeshye ikeneye umwata uriya mu mupira wo mu Rwanda iyo udafite umwataka muzimu ikipe z'abatoza b'abanyabwenge zishobora kugusoma mu gakina bikarangira gutyo bariya baruremesha mugataha hari ubusa ku busa pe bakagucunga pe mukajya mwizengurukaho hagati mu kibuga bikarangira ari ubusa ku busa cyane niyo mpamvu rero Lyon Sport nayo nidashaka kumwataka n'umuri ni hahandi buriya pe nubwo tuvuga uko byagenda kose bariya bataka babo nibura nibuze ugeranyije n'abangaba wenda turi kubona abo ba Denis ari kubeshya ngo nabataka beza bivuze iki rero niba udashobora kubona umwataka nibuze uri buhatane n'indi ifite imufite nibuze bizagorana n'ubundi nisubira ku isoko oya nije ku isoko cyane rwose yabonye n'amafaranga ariko se ubu ntiyashize miliyoni 70 ubu ntizashize nebyiri ubudenideni bwari bwinshi oya ntabwo ubudenideni bwari burimo nibwabo oya ntabwo nsubiye ngo abakinnyi ubwo rero icyo ikitwa Lyon Sport mwarimu yabwira inama yo gusubira ku isoko kazana umwataka ariko jyewe sibwo mbibona ndabona na nimero 7 umuwinga mwiza baramukeneye nimubeshwe iriya nimero 7 ya Haji ejo nawe muzamuvugiriza induru Bagayogo n'umukinnyi mutahita mwihamubwira ngo mukoreze Lyon Sport aka kanya mushaka undi muwinga muzima ibyo byose bigaba bisaba urumva amafaranga bayabonye n'undi dasi miliyoni 70 wagura mu kintu mutanga zagenekereza ko waya focusinga gushaka rutayiza zamu n'umwana n'umuwinga hanyuma ibyo byaba winga bamwirekeve wagiyocishiyo ba haruna baba ba fisto ba paprey bagerageza inyota y'abakinnyi ntigishira ureba icyo ukeneye kurusha ibindi ariko ikibazo dukunda kugira hano mu Rwanda mu makipe yacu nta kintu bagira priorite nabo batari guhangaha umuntu ya priorite nko kuvuga ngo ugiye kuzana abakinnyi batatu umudefanseri w'umunyamahanga ukongeraho ukazana umuwinga ugashyiraho n'uyu mwataka wabibumbatira ugashakamo umukinnyi umwe bazababaye bangahe sibyo rero ni dasi kwemeza kuvuga ugashaka umukinnyi umwe wahatara uvatika guhangwa wo kuzana batatu yewe wunya basinyishura mu defanseri umunyamahanga sibyo bamureka ko Omar Nyinyi yabanze kubereka ko ari muzima sibyo mabure yahakina bagashaka undi mu defanseri umunyarwanda niyo bakongera mu mwanya ese abanyarwanda bari he rero ndasi barahari urumva niyo bakongera mu wa mugani umwana uzamuka urumva cyane kora kabanga arahari bakagura umwataka rero none umwataka ni ukeneye n'umuwinga niga niba kibyazo kibitego ni ibitego abo bose biga ni amafaranga rero se wabavuga abo se wabona umuwinga w'ibihumbi 40 inga nge nabwo umwataka Foste ira mu defense ni baza kumwa amafaranga bo muri Ajax ayeje yaba ari nani ngana amafaranga 20 ari mu 20 ya mitima bajye kwakira ko we nuri amwataka nayo barabona oya hari ibi 20 ya mitima bajye kwakira aba bose batatu ngo nta numura yaha nyina nawe arahabwe niyo nanyo ngubwira se nibahari babaretse se nyina niyo nanyo ngubwira bareko mu defanseri reka je nabareka bose aba bakinyi baje bacye batatu nashaka umwataka nashaka mu mukinyi umwe oya rutayizamu umwe ariko bamureka fuli yabana ngombwe niba ari n'ibihumbi 50 hari witwa Vale hariya se wagiye witwa uriya mwataka agiye fall nganye fall nganye niwe bareka wenyine oya yakweretse ikize na rutayizamu wunde wabona ufite time ze kuri ushaka gukina umupira w'imitwe y'icyangwa cy'ikibaho aje aterura ibyuma rutayizamu ushaka kwerema n'abantu batanu usimbuka urukiramende tujya mu rucaca urucaca narwo ubu ngubu ruri kuririmba inkuru nziza
ruri kuririmba inkuru nziza ituruka ku kuba David inkuru nziza perezida wayo yaje akaza kandi azanye aherekejwe n'inkuru nziza inkuru nziza yuko muri weekend babonye amafaranga ndetse bagakemura bimwe mu bibazo byinshi byari bibugarije birimo amadeni y'abakinnyi bari babereyemo nyine ya yindi barezwemo muri FIFA ndetse yewe hakaba hari icyizere cy'uko uyu munsi ashobora kuza gusohoka ibaruwa ibemerera ko noneho nta gisibye bemerewe kugura abakinnyi bakabongeramo icyo ni kimwe ariko hakaba hari abo bamaze kugura yego gusa ikibazo gihari bya bintu tuvuga nabyo bigira ingaruka ariko bigomba kuzigira ku mutoza uyu mutoza we bamuhaye uburenganzira bwose busesuye Mwaneze nujye kumuvugiramo nujye kumwangiramo kandi abarundi nakomeza n'abantu b'ubujumbura nyine barashobora nabazanye